Sasa ni maneko wa FSB, ni ikigo cy'ubutasi cy'Uburusiya. Doing arriving on a fishing boat. Arakora ikirero muri Dagenham? So stupid not to try making a move. Aba kureba inyungu rusange mu shusho ngari, ku buryo bavuga ati uriya mwana n'umukobwa na nyina niyo bapfa aho kugira ngo isi. Mwana atarapfa, uno mugabo ukuntu azi ubwenge, ibintu yabanje kumubwira, yabwiye ati kiriya kibe igihe biriya bisasu cyaba kibifite, ati aho kiri buze gukoreshereza iyo kompiyuta kirasa igisasu cya mbere ari burase, kiraza kujya ahantu kirangiza kiri wa wundi, cyangwa nimba yagarutse ari we ubwe, cyangwa se ari bya bitekerezo twamushyizemo. Kuba tumuzanye no ku mazi hari icyo biri bumwibutse. Naramuka tumuzanye kuri aya mazi akibuka hano hantu ko ariwe yakoreye ubukwe nyine, akongera kwibuka wa mugore n'umwana, biraza kuba bivuze ko Billy Pop atazigera amuva mu mutwe. Bizaba bisobanuye ko kino kigabo bashyize mu bwonko bwa Billy Pop kizahora gitekereza nka Billy Pop. Uyu mugabo ngiye kumuha akazi akomeza dukorere, kuko afite ubwenge nk'ubwa Billy Pop wapfuye. Ibitekerezo bya Billy Pop niwe birimo. CIA yahise ivuga ati tugiye gukomeza tumuhe akazi kuko twabonye ko akazi agashoboye. Ubwo nimba hari ibindi bice bya kabiri tuzaba tubireba. Gusa twaze CIA ivuze ati uyu mugabo n'ubundi twabonye ko atwika, tugiye kumuha akazi. Nta mpamvu yo kugira ngo umuntu ufite ubwenge nka buriya ajye gufungirwa muri gereza kandi afitiye igihugu akamaro. Akambwira ngo Imana ibamugisha, ndabakunda cyane. Ni ku gasobanuye films.com, izi filmu zisanga. Ciao ciao.